aramubwira ati nkeneye ikimenyetso ariko gutwi. Ubwo nasomaga aya magambo naratangaye cyane, ndavuga nti ibibi biteye ubwoba by'ububata bw'umwanzi Satani yabihinduye ibyiza muri uyu minsi heruka. Yarangiza akamubwira ati zana ugutwi kwawe. Bene data, muri iki gihe giheruka umwami wacu Yesu Kristo arashira ikimenyetso ku ntorezi. Haleluya, muvuge ngo amina. Haleluya. Arashira ikimenyetso ku ntoreze, aragenda asuka mwuka wera, aragenda tubatura, aragenda duhindurira amazina. Uwari umunyabyaha, uwari ikivume, uwari umunyamujinya ari guhinduka umunyarukundo kandi vuba byihuse. Ariko muri Mika mu gice cyaho cya 6 ku murongo waho wa 8 haratubwira icyo Uwiteka dushakaho. Haravuga ngo yewe mwana w'umuntu we. Havuga gute mwabasomye mwe? Gukora ibyo, gukunda, kubabarira no kugendana na Yesu twicishije bugufi. Mbese ukuri nindi? Ukuri ni Yesu. Haleluya. Kandi arababwira ngo bagume mu ijambo. Ari kubwira abayuda bamwemeye. Turaza kubona n'abayuda batamwemeye. Kandi turabizi neza iri jambo ry'Imana riravuga ngo icyo abayuda barusha abandi mbese ni iki? Nuko babitse Imana iguha umugisha ibyasezeranijwe. Muri wowe harimo ibyasezeranijwe. Ubana n'Imana ute? Tugiye kureba rero ubu bubata. Arababwira ngo muzamenye ukuri kandi ukuri niko kuzababatura, kandi ababwira ko ijambo rye ari ryo kuri, kandi ukukuri iri ijambo ry'Imana ringana na nyiraryo. Ijambo ni ryo Kristo. Ukuri ni Kristo arivuga ubwe, ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa data ntamujyanye. Bivuga ngo muzamenye ukuri, ukuri niko kuzababatura. Imbata y'ibyaha. Abantu benshi bamwe n'imbata z'ubwibone. Babye muri aho ibintu bibiri bibata abagore, ubwibone. Ejo hari umuntu twavuganaga turi mu kiriyo aravuga ati kubona umugore udakunda imyenda kiretse agiye nko gupfa, cyangwa wamaze guhura na wa Yesu tumaze kuvuga. Haleluya. Wamubatuye kubwibone, wamubatuye kuri icyo. Abanyarwanda babaciye umugani ngo nta nkumi yigaya, ariko mwambwiye ko muzi nta nkumi yigaya itako. Ni ukuvuga ngo umugore wese igitsina gore aho ari aba yumva uko ahagaze ari sawa, maze akiyemera koko. Iyo abonye batari kumwemera abemeresha amagambo kuko Imana yayabahaye. Ndagira ngo mbabwire ngo umwana w'Imana ugana mu ijuru bagusuzugura, Kristo ntibamusuzuguye gake. Akeneye kugira ngo batugwe kuri ibyo byose mwababyeyi mwe. Akeneye ko wubaha umugabo wawe nta gitsure, nta biragenda bite, ukaba umugore mwiza uboneka mu Migani 31. Haleluya. Haleluya. TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya. Abinyuma muri aho Yesu ashimwe cyane. Turi kumwe mu mwuka. Amina. Reka dushimire Imana cyane kuko niyo itubashishije kugera aha hantu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Dushimire abaririmbyi, ndabifuriza cyane kuzagera i Siyoni. Umurimo bakora ntabwo woroshye. Icyo twakwifuza nuko twese tuzahurira ku nyanja y'ibirahuri kandi turi hafi kuhagera. Nukuri mube maso, abacunguwe, abizera mukomere. Reka dushimire mama Mifemo, sinzi aho yicaye ntabwo Imana imuha umugisha. Uyu mubyeyi Imana imuha umugisha kubwo gutekerereza umuryango, gutekerereza imiryango uko yumva yagera mu ijuru ari kumwe n'umuryango Imana yamuhaye. Arabyifuriza iri torero. Haleluya. Ubwo namuhamagaraga ndamubaza ngo mbese insanganyamatsiko dufite ni iyihe?
yarambwiye ngo ni umuryango, ni ukwigisha ku muryango ndetse no gukangurira abantu gukorera Imana, guhaguruka tukajyana amatabaza. Haleluya, kuko umwami wacu ari bugufi. Naramushimye cyane, ndavuga ngo iki ni cyo gihe. Bavandimwe, ubwo nasengaga mbaza Imana, kuko sijye wihamagaye, nuko abanzi bake barimo hano nta nubwo nari nzi no kuvuga. Nari umuntu ugira isoni cyane cyane, utabasha kuvugira mu ruhame cyangwa imbere y'abantu barenze 3-4 hajemo igitsina gabo, byabaga birangiye byo. Iyampamagaye rero yo kabyara, sinshobora kujya gukora umurimo ntayibajije, kuko ibyo mvuga si ibyanjye, biragatsindwa ko navuga ibyanjye, ndavuga ibyawe mwami. Mu gihe rero nabazaga Imana icyo kuvuga, yampaye ubutumwa. Ndagira ngo buri wese abe maso, yumve ibye. Haleluya, Yesu ashimwe. Turaganira ku nsanganyamatsiko ifite umutwe w'amagambo uvuga ngo ububata n'umudendezo. Murabyumva, birumvikana. Ni ibintu tuzi kubatwa, tuzi no kuba uw'umudendezo. Ariko nyamara naje guhabwa indi message. Haleluya, iganisha ku byo mama Mifemu twari twavuganye. Yesu ashimwe. Murahari? Imitima ntabwo iri mu rugo, imitima ntiri mu bucuruzi no mu mirimo mukora n'ubushomeri n'ibindi na bya bindi bitubabaza. Ndasaba Imana kugira ngo imitima yacu ikangukire kumva. Haleluya. Ubwo rero nasabaga Imana, yampaye message iboneka muri Luka mu gice cyaho cya 19 ku murongo waho wa 41 ugere kuri 44. Ntabwo tuhasoma, no mu gitabo cy'intambara ikomeye icigisho cya mbere hatubwira ibyirimbuka abahageze. Haratubwira ibyirimbuka rya Yerusalemu. Bavandimwe, abi Yerusalemu bari barabwiwe cyane, bari bazi ibikwiriye bagomba gukora, ariko ijambo ry'Imana aho ngaho murahabona ko ngo iyo bamenye icyabahesha amahoro. Iyaba imiryango yari izi icyayihesha amahoro, ariko kuko batitaye kuri ibyo byose ngo baragotwa, ntibamenye ko bagotwa. Muri iki gitabo cy'intambara ikomeye hatubwira, muri iki cyigisho cya mbere hatubwira ibyirimbuka rya Yerusalemu. Ni amagambo akomeye kandi ateye ubwoba, uburyo ngo batigeze bita ku bigikwiriye, ntibigeze bamenya icyo bahamagarirwa, ngo kuko batamenye uwabaje ari we Kristo. Ngo ntibitaye ku nyubako. Ndetse nimujya mu gice cya 24 cya Matayo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, murahazi. Abigishwa ubwabo bahoranaga n'umwigisha, nibo babwiye Yesu, baramubwira bati tukwereke ubwiza bw'urusengero. Nyamara ubu bwiza bw'urusengero bw'ibigaragara, Kristo we yari yitaye ku nyubako y'ibitagaragara. Kristo ngo ararira, arizwa cyane nuko abamuzanye, abo yajemo ntibigeze bamwemera. Mu butumwa bwiza ubwo bwanditswe na Yohana 12:12 haratubwira naho ibyuko Yesu ajya Yerusalemu. Mwahageze ahetswe n'indogobe, cyari igihe cy'iminsi mukuru, ngo maze baraza benshi cyane, baza bamukurikiye, basasa hasi, bazunguza imikindo, baravuga ngo hahitwuje mu izina ry'Uwiteka. Haleluya. Nyamara nubwo bavugaga ngo hahitwuje mu izina ry'Uwiteka, ngo bari baramwanze. Kandi ngo Yesu yiteguraga kubambwa kugira ngo apfire ibyaha byabo, ariko muri bo umwijima wari ubagose. Icyo bari bitayeho yari inyubako y'ibigaragara, ariko imitima yabo ituye kure y'Umukiza wabo. Uyu munsi bavandimwe,
abantu benshi ahantu bw'umwuka w'Imana yahambaye yambwiye uburyo twuzuye insengero mu mihanda no mu miharuro, buri muntu wese aravuga ko yubaha Imana, nta muntu utagira hasengera. Ndabesha? Igitangaza ni ukubona umuntu ukubwira ko atagira urusengero asengeramo. Si cyo gitangaza? Insengero zabaye nyinshi, abantu bariturirwa izina ry'Imana, ariko bari gukora ibyo gukiranirwa. Umugabo n'umugore ntibakibana, abana ntibacyumva, abantu barakora ibiteye isoni, nyamara bitwa ko baba mu nzu, niyo babyaye babajyana kubakiriza. Ariko ngo icyababaje Umukiza, Ellen White arabivuga muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, maze arabivuga ngo Yesu ngo umutima we wendaga guturitswa n'umubabaro, ngo kuko bari bashashe imyambaro yabo ngo anyuraho bamwita Umukiza, ariko imitima yabo ituye kure, ngo kandi ntabwo bari biteguye kugira ngo baboze insengero z'ukuri icyo bari barambirijeho ni ukureba ubwiza bw'umugwa wabo. Abakristo muri iyi minsi icyo bitayeho ni imyambaro, ni ugutura amafaranga. Ni byiza rwose kuko umurimo w'Imana ugomba gukorwa, ariko mwibuke ko ikizatugeza mu ijuru ni uburyo wabanye na Kristo. Haleluya! Irimbuka rya Yerusalemu rero, Yerusalemu ntibyatinze, yaragoswe kandi irarimbuka. Ararira ngo ntawe yari zasigara rigeretse. Niko muri iyi minsi yacu iheruka bimeze, abagenzi nyakuri bari kwezwa. Haleluya! Haleluya! Bari kubana n'Imana mu buryo nasomye amagambo Ellen White avuga mu bihamya by'itorero, aravuga ngo abantu bazinduka kare bagasenga, ngo bagasukirwa umwuka wera, ngo kandi bagashaka kumenya iyi mibereho yaranze Kristo mu bihe bye bya nyuma mu isi. Mbese iyo mibereho ni iyihe? Ni Karuvari, ni ugucungurwa kwacu, ni uguca bugufi, ngo abo ngabo nibo bazasukirwa babana na Yesu mu ibanga. Ubanye na uti? Umugabo uraha, umugore uraha, abasore n'inkumi baraha ngaha, bavandimwe mubanye n'Imana muti? Ariko muri Mika mu gice cyaho cya 6 ku murongo waho wa 8 haratubwira icyo Uwiteka dushakaho. Haravuga ngo yewe mwana w'umuntu we. Havuga gute mwabasomye mwe? Gukora ibyo, gukunda, kubabarira no kugendana na Yesu twicishije bugufi. Ngiyo message yanyu, ibyo ni mubikora. Saro yanyu ntizaba umwijima, umutima wanyu ntuzaba umwijima, gukunda, kubabarira. Haleluya! Kandi Yesu ari bugufi. Reka twihute, twavuze ko amasaha yadusize. Twavuze ko tuganira kuri insanganyamatsiko ivuga ngo imbata n'umudendezo. Ndabona amasaha yadusize kandi turi bugaruke. Kadusenga Imana, umwuka wera hagararane natwe. Urakaramanya guhora ku ngoma, mukunzi mwiza, se w'umwami wacu Yesu Kristo, uzubane natwe. Kweretse imitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe, ngo uvugane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Yohana, badusomeye muri Yohana mu gice cyaho cya 8, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 8:31-32. Haratubwira ngo abayuda bamwemeye. Abayuda? Ariko ubu mwaramwemeye? Abayuda bamwemeye. Ngo yababwiye, abayuda bamwemeye niyo bibo yabwiraga. Ariko arongera atubwira amagambo ateye ubwoba muri iyi minsi tutari guha agaciro. Ayo magambo arimwo aboneka kuri ku murongo wa 32. Murongo wa 32 niho nshaka ko dutinda. Haravuga ngo muzamenye ukuri, n'ukuri niko muzamenye ukuri, kandi ukuri niko. Mbese ukuri nindi? Ukuri ni Yesu. Haleluya! Kandi arababwira ngo bagume mu ijambo
ari kubwira abayuda bamwemeye. Turaza kubona n'abayuda batamwemeye, kandi turabizi neza iri jambo ry'Imana riravuga ngo icyo abayuda barusha abandi mbese ni iki? Nuko babitse Imana iguha umugisha ibyasezeranijwe. Muri wowe harimo ibyasezeranijwe, ubana n'Imana ute? Tugiye kureba rero ubu bubata. Arababwira ngo muzamenye ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura, kandi ababwira ko ijambo rye ari ryo kuri, kandi ukukuri iri ijambo ry'Imana ringana na nyiraryo. Ijambo ni ryo Kristo. Ukuri ni Kristo arivuga ubwe, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Bivuga ngo muzamenye ukuri, ukuri niko kuzababatura. None mbabaze tutaragera kuri abantu bumva ko hano hari abantu b'abanyabyaha bameze nkanjye. Barahari hano, barahari abanyabyaha barahari. Yego, muri bo ni njye w'imbere, ndi umunyabyaha mubi, ariko nkeneye agakiza. Kandi agakiza ninde? Agakiza ni Yesu. Uyu munyabyaha w'impezamajyo wavukiye inyuma ya Edeni akeneye akagakiza ngo amenye ukuri kumubature. Haleluya. Uku kuri rero niko Kristo. Tugiye kwihuta kugira ngo turebe ubu bubata. Yohana, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 17 haratubwira ngo ubereshe ukuri niko jambo. Iri jambo ry'Imana riri kugaruka cyane, kandi banaritubwiyeho. Uriya mupapa ushinzwe ishuri ry'isabato yarivuzeho, ariko nabonaga abaza nkana. Yemwe, ninde wabasha kugira ubuzima bwiza atarya? Hari umuntu uri hano wabasha kugira ubuzima bwiza atarya? Abamwemeye bose bakagendera muri we batungwa n'ijambo no gusenga. Iyo usenga ugasoma ijambo, iri jambo rirakwigisha ku buryo hano hari abantu bize baminuje, barahari ndabizi. Niko umuntu wese uzira ijambo ry'Imana, uryitondera akagenda uko bikwiriye, niwe muhanga w'umunyabwenge muri iyi minsi isi ikeneye. Haleluya. Nubwo bakwereka ko batagukeneye, ariko ni wowe ukenewe, kuko ibikurimo bizira uburiganya n'ububeshi n'ibindi. Haleluya. Muzamenya ukuri niko kuzababatura. Mbese koko ububata turihuta tujye. Ndasaba umuntu usoma vuba mu Gutegeka kwa 2:15-12 kugeza kuri 14, arasimbuka 16 ageze kuri 17. Ndifuza ko tubanza kureba ubu bubata. Turareba ububata mu bigaragara by'uyu mubiri, ariko umwuka w'Imana uburyo yashatse ko twiganika icyigisho, turareba cyane ku bijyanye n'Abisirayeli batubanjirije, kandi ngo ibyariho kiriya gihe kera nibyo bizagaruka uyu munsi. Ngo ariko abafite amaso y'umwuka nibo bazabibona. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma usoma vuba umusomyi udusomera yihuta. Mukuru w'itorero hariya bakwitane Jackson. Asome Maurice. Ugutegeka kwa 2:15-12 kugeza kuri 14. Hanyuma urasimbuka 16-17. Mutega amatwi mwumve. Gutegeka kwa 2:15 umurongo wa 12 aba ariwo duheraho. Niba kugurisha mwene wanyu w'umuheburayo cyangwa w'umuheburayokazi akagukorera imyaka 6, mu wa 7 uzamuhare ngo akuveho, agire umudendezo.
kandi numuhara ngo agende agire umudendezo, ntuzamuhare ntacyo umuhaye, ahubwo uzamuhe byinshi ku mukumbi wawe no ku mbuga yawe uhuriraho no ku muvure wawe wengeramo vino, uko Uwiteka Imana yawe yaguhaye umugisha uzabe ari kumuha. 16 na 17. Kandi nakubwira ati sinshaka kukuvaho kuko agukunda, nabo mu rugo rwawe akamerana neza nawe, uzende uruhindu urupfumuze ugutwi rusohoke ku rugi, maze agumye kuba imbata yawe iteka, n'umuja wawe uzamugenza utyo. Amina. Nubwo bibabaje ariko nta kundi, reka tuvuge dutyo, Imana iguha umugisha. Tubonye imbata zibigaragara ngo muri icyo gihe hari aho yadusomeye atubwira ko mu myaka 7 bagombaga, ariko umwaka wa 6 bikagenda gute? Umwaka wa 6 bacagamo batangaza itangazo rivuga ngo imbata zitegure kubaturwa. Ariko bene data ni mu ndebe, ndashaka ko tugendana. Iri tangazo ryari riryoshye ku bakoresha babo, ryari riryoheye aba baturwa. Hanyuma muri iki gihe gikomeye, iki gihe batari bakabonye umukiza, Yesu aragahora ku ngoma iteka, kuko niwe dukuyeho ubwo buretwa. Muri iyi minsi hari abakene benshi, hari abababaye benshi, ariko nta muntu ukijya kuba imbata ya mugenzi we. Mbese mwibwira ko byavanyweho n'iki? Amaraso ubwo yamanikwaga ku musaraba, haleluya, yakuyeho ibyo byose. Urankorera ugataha cyangwa njyewe ndagukorera, twananiranwa nkagenda, reka ibyo tubiveho. Reka twihute turebe izi mbata zibigaragara. Iyo umuntu yabaga kenye adafite uko yigira, yaregeranaga n'umugore we cyangwa umugabo we, bakaganira bakavugana bati dore twarabyaye, nta kindi cyaducungura. Icyaducungura nuko dutanga uyu mwana twabyaye akajya mu bubata, twarangiza bakaduha impiya tukabona uko twikura muri iki kibazo. Ibyo bintu byari byoroshye. Barangiza wa mwana bakamujyana. Iyo bamugejezagayo imyaka 3 yabaga ari uburetwa buteye ubwoba bukaze. Bagera mu mwaka wa 4, munkurikire neza, mu mwaka wa 4 ntabwo aba bantu ngo bari inshakura, kandi iyo wagiraga amahirwe make ugahura n'inshakura y'umuyuda, inshakura ako kantu muri kukumva, inshakura y'umuyuda, inshakura yitwa ko ari umwana w'Imana. Ngo ikintu yakoraga, yamenyaga ko bageze hafi yo kuzaza gutanga ryatangazo, agatangira akajya gusuhuza atagusuhuzaga, akakubwira ati waramutse. Ngo maze bakicara bakegerana umugore n'umugabo, bakaganira n'abana babo bati umwaka wo kubatugugiye kugera, mureke twitware neza kuri iriya mbata. Nimwiyegeranye, mwibuke uko Satani adukoresha ubuhenda bwenge mu bucekura bukomeye. Abagira amahirwe yo kubona utwo dufaranga, afite inzira banyuzamo, maze akagufata akagukomeza, ukaryoherwa n'isi. Mubyumve, muri muntu arakura mwibye. Noneho bagatangira, uwo batabwiraga ngo araho bakamubwira waramutse, uwo batahaga agasukari bagatangira kumuha. Ni mu mwaka wa kangahe? Wa 4. Habaye kwegerana kw'abadayimoni na Satani, n'ukwegerana k'ubutware bw'umwijima busigaye buri gukorera mu bitwa inzu y'Imana, mube mu nzu y'Imana. Hanyuma mu mwaka wa 5 bagatangira bakamubwira batari kurabizi, twaguha n'amatera ukaryama. Barangiza bakavuga bati twabonye umukobwa w'ibunaka, turagira ngo tumugusabire tumugushingire. Ibi bintu byabaga bikomeye. Abantu Satani ari kubashingira, barangiza bakabyara ingabo z'abadayimoni, bakabyarira Satani. Nuko barangiza bamara kumushingira akumva araryohewe, akibuka iwabo ubukene buriyo. Niko abantu bari kwibuka ibibazo n'ibigeragezo biri hanze, maze bakita ku kubesha, kurya ruswa n'ibindi, uburiganya no kwangana, ariko bakavuga ati ndagundira amafaranga.
maze yakwibuka iwabo ko atari kuzabona uwo mugore, akabona ko bamuhaye ahatura, akabona ko bamuhaye akarima, akavuga ati jyewe ndabaha. Ku mwaka wa 6 ari wo gutangaza, uyu muntu babaga bamaze kumuhindura umwana wo mu rugo. Murabyumva? Maze akaryoherwa, agatangira kubwira biwabo ati oya njyewe sinzava hano. Noneho agatangira sebuja akamwita mwana waje. Muribuka ko Kiza yamwitaga ikigoryi gipfu kitagira gahunda, ariko kuko amushaka aratangira kumwita umwana we. Abana bo mu rugo baratangira kumufata nk'umuvandimwe, baramuhanagura, yagize ibyuya, yarushe, bamufasha n'imirimo, baramubungabunga mu buryo bwose. Maze igihe cyo kubaturwa, umwaka wagera, babona 7 kagiye kuzura. Icyitwa 7 ndagikunda cyane, ni umwuzuro. Umwuzuro ugiye kuzura ngo bave mu bubata, maze bakamwegera bakamubaza mu ijwi ryiza, uzava hano? Akabasubiza ati nava nkajya he? Niko abantu bari gusubiza Satani bati rwose uri umwami wacu indirectement. Ntabwo dushaka kubyerekana ngo amahanga yose mbone ko turi abagaragu ba Satani, ariko turi gukorera Satani mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nuko yarangiza kumubwira uko, akamubwira atari ko nkeneye ikimenyetso, utazanyihinduka. Yabidusomeye 10 ku murongo wa 17 n'uwa 16. Yamara akamubwira ati nkeneye ikimenyetso, ariko gutwi. Ubwo nasomaga aya magambo naratangaye cyane, ndavuga nti ibibi biteye ubwoba by'ububata bw'umwanzi Satani yabihinduye ibyiza muri uyu minsi heruka. Yarangiza akamubwira ati zana ugutwi kwawe. Bene data, muri iki gihe giheruka umwami wacu Yesu Kristo arashira ikimenyetso ku ntorezi. Haleluya! Muvuge ngo amina. Haleluya! Arashira ikimenyetso ku ntoreze, aragenda asuka mwuka wera, aragenda tubatura, aragenda duhindurira amazina. Uwari umunyabyaha, uwari ikivume, uwari umunyamujinya, ari guhinduka umunyarukundo kandi vuba byihuse. Ariko ngo abanze kuva mu byaha, imbata munyumve ni mwiteka yantumyeho, imbata z'ibyaha, icyaha icyo ari cyo cyose cyakubase, ngo abo nabo bari gushigwaho ikimenyetso cy'umwanzi byihuse. Isuzume, nanjye ni isuzume. Hanyuma bamara kumupfumura ugutwi, birarangiye baramupfumuye. Ntibamaze kumupfumura, bahita begeranya bakavuga ngo aba bana wababyariye aha, uyu mugore mwiza wamushakiye iyi hantu ni ahacu. Maze ngo uburetwa bamukoreshaga nyuma ya myaka 7 buteye ubwoba, buteye ubwoba. Ariko ngo habaga hariho abagabo nyabagabo, haleluya, bake cyane. N'uyu munsi bariho abagabo nyabagabo, ngo babazaniraga ubwo buhendanyi bwose, ngo ariko akavuga ngo nzasubira iwacu nubwo turabakene. Haleluya! Nubwo tugaragara nk'abasuzuguritse, nubwo tutari kwemerwa n'isi, nubwo Satani adukubita, nubwo twahinduka urw'amenyo, ariko dutegereje umwami wacu. Haleluya! Ntidushaka gukomeza kuba mu bubata. Jya uvuga ko ibyago byaza, imvura yagwa, izuba ryava, ubutayu bwagutwika, jya utangariza umwanzi kuri umwana w'Imana. Haleluya! Hanyuma mbabazi, imbata Yesu ashimwe zo muri iyi minsi zo bimeze biti? Hari ikiziranga. Hari ibintu 3 biteye ubwoba muri iyi minsi. Abantu babaswe bemeye kuba imbata z'isi. Icyambere ni ukuba imbata y'iyi si. Imbata? Hano hari abantu batari bumva bashaka kubatuka ku isi no kugendana n'ibigezweho. Icya kabiri ni imbata y'umubiri. Icya gatatu ni imbata ya inarije kamere ndetse na karandi.
ibi bintu nta mwanya dufite kuko twabyinjiramo umwanya munini, ariko reka twihute. Imbata z'isi, hari abantu bagenda amaso yabo atari gushakisha Kristo, amaso yabo y'umutima byararangiye. Umuntu wabo w'imbere yabaye ingwingiri ntakibaho, umuntu w'inyuma niwe bari kwereka ibigezweho. Barareba amazu n'amamodoka, abagabo barareba abagore beza, bari kubareba. Yemwe baso, muri kubareba? Muri iyi minsi abakobwa barajya gudodesha, bamugereza ahangaha induru zikavuga. Wawumanuye mbikubwiye ntabwo nkwishura. Muri iyi minsi dore abakobwa bararenganye rero n'abagore, nyamara ntabwo mujya mureba abahungu bo mu minsi y'imperuka. Mwarababonye basigaye bakenyera. Njye nabwiye abantu ntariko ko nimba n'amatako y'abagore n'abakobwa wanayareba basura umupagani. Buriya ibyo mujya mubona n'abahungu bacu bimeze biti? Kwerekana ikibuno buriya bimeze neza? No kukireba nta muntu ushaka, ureba aho rumwe ukihuka. Ariko kuko abantu n'imbata z'isi, n'imbata z'ibigezweho, n'imbata za kamere. Nasomye amagambo muri cya gitabo nababwiye, ibihamya by'itorero, ndabwikunda cyane, ngo umuntu wimitse kamere muri we, iyo umukozeho, umuntu ufite inarijye rero burya na kamere hari abantu ariko ni bimwe. Nyamara kamere irashibuka, umuntu akaba yagutarukana, ariko inarijye ni nk'indyarya. Inarijye na kamere ni bivandimwe, ariko inarijye ni njyewe, ariko jyewe abasha no kubigira yitwa umukristo, yitwa ngeso nziza, yitwa ko yiyubaha, kuko we abasha gusa nubijera. Ariko umuntu wa kamere, uyu muntu wa kamere ari wo ubikubiyemo byose. Ngwiyo umutunzi urutoki, uzamurebe ngo avundereza amagambo, ntabwo ari amacyanshwe n'amagambo. Ikindi ngo inarijye rero nayo, nguyu muntu w'inarijye, ngwiyo yapfuye ku narijye, ngo ubasha, haranejeje cyane, ngo aba yapfuye nyine. Haleluya! Ndi kubona abantu bameze nk'abasinzira. Nguyu muntu wapfuye ku narijye ni nko kubona umuntu wapfuye. Yesu ashimwe cyane. Umuntu wapfuye nubwo wamukubita ukazana n'inkoni ibihumbi, uyu muntu ntajya yisaganya. Baranditse ngo amagambo ibihumbi ababaza umutima akawushengura. Kuyabwira uyu muntu wapfuye ku narijye ngo ni nko kuyabwira intumbi ntacyo amubwiye. Ngo ibiramambu abari bugufi bwe, babandi bamukunda, babandi ngo bamwitaho, ngo batangira kumuburanira, kuko bo ntibarapfa nubwo ari abakirisitu. Ngo nibazima, ngo kuko inarijye yabihagaze nk'amahembe. Ngo ariko wa wundi wapfuye, wamuvuga, wamwanga, wamugambanira, yarapfuye. Ndabifuriza kugira ngo mupfe ku narijye. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ibi bintu bitatu rero biratuzazanya, ugasanga abantu karandira kurandagatanaho nawe ukayemera. Ngo umukobwa w'abana akajewe ngo ntabwo njya ngindimi mu bantu ukanabivuga, kuko ntabwo wavutse ubwa kabiri ngo ubure umwana wa Kristo, ahubwo uri wa nyogosenge na baso wanyu. Icyo dukeneweho muri uyu minsi ni ukuvuka ubwa kabiri tukababasha. Reka twihute. Abayuda batamwemeye, mugende gusoma utuzi, nadusomere 33. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 8:33. Mwumva abayuda batemeye Yesu Kristo. Biza bati, ko turi urubyaro rwa Aburahamu, akabiri ntabwo twigeze na hato kuba imbata y'umuntu wese. Genda gake. Ko turi urubyaro rwa Aburahamu,
niko ko turi abakristo buri gitondo ndaterana. Navukiye mu badive, abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Kuva navuka nta handi ndajya, ku isabato saa 2 mba nahageze. Njya no mu cyumba gusengera amateraniro, sinkererwa. Mpora mu byumba by'amasengesho, ngerageza uko nshoboye. Ariko reka mbabwire, haleluya, bene Aburahamu nyakuri, komeza uhagarare ihangane, bene Aburahamu nyakuri, aba bashaka gukiranuka kw'Imana, ngo nibo babandi nubwo babikora ugasanga waguye mu cyaha utagitekereza utagishakaga, ukarira ukaboroga, ukeneye kubaturwa, urindiriye wa muremyi wa byose kugira ngo umutwaro uhetse ugukugweho nka mukristo mu rugendo. Ariko hari abandi biyitirira Aburahamu, bakora ibyaha, babaye ikinyareka mu bumvi. Akomeze, babaye ikijya mu byaha. Akabari ntabwo twigeze naho tukuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Yesu arabasubiza ati, ni ukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata y'ibyaha. Abantu benshi bamwe ni imbata z'ubwibone. Babyeyi muri aho, ibintu bibiri bibata abagore: ubwibone. Ejo hari umuntu twavuganaga turi mu kiriyo, aravuga ati kubona umugore udakunda imyenda kiretse agiye nko gupfa, cyangwa wamaze guhura na wa Yesu tumaze kuvuga. Haleluya, wamubatuye ku bwibone, wamubatuye kuri icyo. Abanyarwanda bo baciye umugani ngo nta nkumi yigaya, ariko mwambwiye ko muhuze, nta nkumi yigaya itako. Ni ukuvuga ngo umugore wese igitsina gore aho ari aba yumva uko ahagaze ari sawa, maze akiyemera koko. Iyo abonye batari kumwemera abemeresha amagambo, kuko Imana yayabahaye. Ndagira ngo mbabwire ngo umwana w'Imana ugana mu ijuru bagusuzugura, Kristo ntibamusuzuguye gake. Akeneye kugira ngo batugwe kuri ibyo byose. Mwababyeyi mwe, akeneye ko wubaha umugabo wawe, nta gitsure, nta biragenda bite, ukaba umugore mwiza uboneka mu Migani 31. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Hanyuma abagabo bo muri iyi minsi y'imperuka nabo, kuko umugabo umwe yarambwiye ati mu bintu bitagezweho muri iyi minsi ngo ni abagabo n'imiyenzi. Imiyenzi murayibuka, kuko bavuga ngo bayiteme. Ariko reka mbabwire, naramubwiye nti abagabo bari kuvuga batyo ni abagabo batazi Yesu. Icyo bari kudusaba ni uguha agaciro uwo mubana, guha agaciro, kuko niwe wamwizaniye, nta n'ugushizeho agahato. Ariko muri iyi minsi ni ku mibare. Mwarabibonye imibare? Abana b'Imana si ku mibare, ahubwo abana b'Imana ni ku bwa Yesu. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Yakomeze. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo umwene nyirarwo urugumamo. Ntabwo bari kukumva. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Yesu nashimwe. Niyicarire Imana imuhe umugisha. Reka mbabaze, imbata iba mu rugo iteka? Ntabwo twabyumvishe. Mwumvishe iby'imbata? Ariko mwene nyir'urugo ngo arubamo. Kandi hari ikintu cyanejeje nanone nsoma. Narasomye ngo umwana w'Imana nyakuri, Yesu ashimwe cyane, ngo habanza Imana Data, Umwana, Umwuka Wera, ubutatu butagatifu, hagakurikira abamarayika, hagakurikira umwana w'Imana. Amina. Murimva ijambo ry'umwana w'Imana ngo nyuma y'uyu mwana w'Imana hagakurikiraho Satani, nyuma ya Satani hagakurikiraho abadayimoni, nyuma y'abadayimoni hagakurikiraho abapagani batazi Yesu.
abo bantu ngo Satani arabakandagira, ngo abakoresha uburetwa, abakurura iyo ashaka, ngo uko baba bameze kose. Nushaka uri pasiteri utaremeye kubaturwa na Kristo, agukoresha uko ashaka. Ariko ngo bana b'Imana nyakuri ngo nibikomangoma, haleluya, mu rugo kwase, ngo ikintu cyose ngo bavuze ijuru riraterana ku bwabo. Ubona asuzuguritse, ukabona atari kubahwa n'abisi, ngo ari kwiyatatse, kuko ngo anihira ibizira bikorerwa muri Yerusalemu imbere. Muri Ezekiyeli mu gice cyaho cya 9 muzahasome, ngo abo bantu ni inshuti z'ijuru, kuko banihira ibizira bikorerwa muri Yerusalemu imbere, kuko batiyitaho ubwabo, ngo ahubwo bahora bamesha imyenda yabo mu maraso. Abo ngabo ngo iyo batatse ijuru riraterana ku bwabo, riterana ku bw'ingo zabo, riterana ku bw'abana babo, nubwo ngo batubashwe ariko batungishije benshi. Haleluya, ndabifuriza kuba abo ngabo. Yesu ashimwe cyane. Tugiye gusoza tureba icyo umunyabyaha akeneye. Ariko ubu mwana muto we ntiyabidusubiza ra? Umunyabyaha akeneye iki umwana? Haleluya, haleluya. Abinyuma aratubwiye ngo umunyabyaha akeneye kwizera Imana. Ese si ukuri? Ni ukuri? Imana iguha umugisha mukobwa waje. Icyo umunyabyaha akeneye muri misi ni Kristo muri we, ni ya Karuvari nababwiye. Hanyuma noneho tugasoma amagambo aheruka muri Yesaya mu gice cyaho cya 53 53 ku murongo waho wa 4 mwahageze. Ni ukuri intimba zacu nizo yishizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahetamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Haleluya. Kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Yesu ashimwe cyane. Mwumvishije? Icyo dukeneye ni ukugira ngo imibereho ya Kristo ari mu isi aba ariyo tuhanga amaso, turebe ko Yesu yazanywe no kugira ngo ashake uwazimiye. Twabonye icyo dushakaho ko ari uguca bugufi no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yacu twicishije bugufi. Ibi ntitwabasha kubibona. Uwabajije yabajije kiriya kibazo cyiza cyane. Umunyabyaha icyo akeneye ni ikintu kimwe cyane gusa, cyitwa guca bugufi. Guca bugufi imbere y'Imana. Uyu muntu waciye bugufi imbere y'Imana agera aho amenya ko icyaha ari ikizira imbere y'Uwiteka, ashobozwa byose na Kristo umuha imbaraga, yihana ibyaha, agira urugendo rwitwa ugo kwezwa, gutandukana n'ikibi, kugeza ubwo agera aho Pawulo yavuze. Pawulo aravuga ngo nshaka gukora ibyiza ibi bikantanga imbere, sijye ukibikora ahubwo n'icyaha kiba muri je. Ariko arakomeza muri Timoteyo ageze aho avuga ngo mugere ikirenge mu cyanjye kuko nanjye nakigeze mu cya Kristo, kuko yakomeje rwa rugendo rwo kugenda yezwa aciye bugufi, ari munsi y'umusaraba. Munsi y'umusaraba niho tubonera uburuhukiro. Haleluya. Tukababarirwa ibyaha byacu kandi tugahabwa imbaraga inesha ikibi. Yesu ashimwe cyane. Nta muntu ushobora kubishobora atarimo umwuka wera w'Imana, kuko umwuka w'Imana, umwuka wera ni umusigiri twasigiwe na Yesu. Kuko imupfusha ubusa ayo mahirwe, kuko imfusha ubusa aya mahirwe. Ijambo ry'Imana Yesaya yatubwiye mu gice cya 1 ku murongo wa 18 aravuga ngo nimuze tujye inama. Yesu aragukeneye. Haleluya. Ngo mujye inama agukize uburetwa. Muhaguruke dusenge.
turashoje. Turasaba Imana kugira ngo idukize uburetwa bw'icyaha icyo ari cyo cyose. Turashaka kubaturwa. Haleluya. Turashaka kuba mu mudendezo, kuko kugendana na Yesu ntabwo bivunana. Yesu ashimwe. Hari abantu bazi ko bivunana, ariko ndabwira abantu mpagaze imbere kuri uru ruhimbi, kubana na Yesu ni uburyohe. Ntabwo bivunana, ahubwo bikubera imibereho. Yesu ashimwe. Bikuzamo. Abakwanga ntubitaho, ahubwo ubona basa nk'abagusiga amavuta. Yesu ashimwe. Haleluya. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Haleluya. Reka dusenge. Turagushimye Data wa twese, Imana ikomeye, twifatanyije n'ibizima n'abakerubi n'abaserafe bahora bikiranya bavuga ngo urera urera urera. Natwe turavuze ngo urera. Nshuti nziza idahemuka, nyemerera ngusabe, wumve gusaba kwanjye, utubabarire ibyaha byacu binyuze muri Mwuka Wera. Yemeza umutima wa buri wese wageze hano kumenya ko agukeneye, hanyuma ibyaha byacu, ibyo tuzi n'ibyo tutazi, bihishurike uhereye none, kandi uduhe kubizinukwa, uduhe kugendana nawe. Nyemerera ningingire iri torero kugira ngo Umwuka Wera asukwemo, bahabwe umugisha udasanzwe wo kubana nawe, wo kugendana nawe. Nyemerera ningingiriye imiryango kugira ngo ugere muri yo. Buri muntu wese uraha wese aba mu muryango, ndagusaba ngo ukuri kwawe guhishukire imitima yabo. Nyemerera ningingire abakobwa bawe batabyara bari aha ngaha kugira ngo bahe kubyara nabo bamenye kugira neza. Nyemerera ningingire abashomeri bari muri iri teraniro, umwanzi ari kubahondesha igiti buri munsi abereka kutari Imana, ugira icyo bakorera. Nyemerera Data mwiza ninginge kubw'abarwayi barwaye indwara z'imitima n'iz'imibiri, iz'imitima ziri kunyenya. Wowe umenya mu byumba bya buri muntu, hagere uhakore, ukamure, ugere mu mutima, wigaragaze nk'Imana. Abarwaye indwara z'imibiri zimwe zananiranye, ariko bakururutse bagera ahangaha kuri Ntama w'Imana, gira icyo bakorera mukunzi, bakize mu izina ryawe, kugira ngo bazaguhamye kuri Imana ishobora byose. Turanezerewe kuko wabanye natwe, udusezeresha umugisha wawe. Twifuza kubana nawe kugira ngo imico yacu tutazagera mu ijuru tukabona birahabanye, ngo ababana nawe mu isi nibo bazabasha kuba mu ijuru. Ndakwinginze ubane na buri wese mu izina rya Yesu, amen. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.